mwese rero abakurikira ikondera info uyu munsi turi kumwe na Noheli Ndanyuzwe. Noheli Ndanyuzwe uri umunyarwanda ushesha kanguhe kuko ukabakaba imyaka 50 y'amavuko. Nibyo. Noheli Ndanyuzwe ukomoka ahahoze hitwa igikomero muri Kigali. Ukaba uri mu Bubiligi guhera mu mwaka w'1998. Ufite impamyabushobozi y'ikirenga mu bijyanye n'imisoro fiscalité ariko ngo ukaburi na detective de formation. Ubwo umuntu yavuga ko ari iki? Ubundi n'ubumenyi mu gukora ubushakashatsi mu bijyanye n'ibibazo abaturage abantu bose bahura nabyo bitagombera enquête za police. Nibyo bita detective expert privé. Noheli Ndanyuzwe rero ubwo bushakashatsi bwawe bwatumye wandika igitabo. Igitabo gifite inyito yitwa ngo La guerre mondiale africaine, la conspiration anglo-américaine pour le génocide au Rwanda. Ubwo umuntu agendekereje mu Kinyarwanda wenda twabyita ko ari intambara y'isi nyafurika, ikaba ari gahunda ngo y'Abongereza n'Abanyamerika mu itsembatsemba ryabaye mu Rwanda, genocide rwandais. Ibyinshi bigikubiyemo ngo ukaba warabivanye mu mabanga y'igisirikare cya Uganda. Kuri icyo gitabo urashyiraho n'ikarita iriho abantu bane. Hariho Bill Clinton wategetse Amerika, hariho Tony Blair umwongereza, hariho Museveni usa n'uwerekana ikintu, hakaba na Kagame. Bakaba rero hari ikarita y'imibahuza yanditsemo ngo Empire Nilotique. Munsi ukavuga ko ari ubushakashatsi wakoze uhereye ku mabanga yo mu gisirikare cya Uganda. Nkubivuga Empire Nilotique bishaka kuvuga iki? Ubundi Empire Nilotique ni empire irimo yubakwa n'abantu bafatanyana na Museveni na Kagame, ikaba yubakwa hakoreshejwe intambara Museveni ayobora, akaba ari inshingano yahawe n'Abongereza n'Abanyamerika kugira ngo abashe gukoresha intambara. Njye ubundi iyo la guerre mondiale africaine njye nyitraduije neza navuga ko ari intambara y'ibihugu bikize ku isi muri Afrika, cyangwa se nkayita intambara y'isi mikuri Afrika. Donc umuntu rero uyikoresha uyiri inyuma uyiyobora ni Museveni. Museveni se ayobora te kandi atari umwe mu atayobora igihugu gikize? Museveni kuva yafata ubutegetsi ya tangiye umushinga wo gukora iyi empire, avuga ati nzafata abantu b'abatutsi n'abahima, tuvuge ko mu karere kariya kegereye uruzi rwa Nili hari abantu baturutse muri Israeli, tukaba dufite inkomoko imwe kuzagenda ukagera muri Afrique d'Isid. Ako gace kose kakaba gatuwe n'abantu ngo bakomotse muri Israeli, bafite inkomoko yo muri Israeli. Noneho abo bantu bakaba barakandamijwe n'abaturage batuye Afurika banyamwishi bitwa ari de Bantu. Noneho intambara rero Museveni arwana ni intambara urebye yahimbye akavuga ati ndashaka kugira ngo iyi ntambara izarwanwe n'ubwoko bwanjye n'ubwoko bw'ababantu. Donc le peuple nilotique na le peuple bantu. Ni ukuvuga ko intambara yabaye muri mu Rwanda ari intambara y'abatutsi, ariko uko igenda ikomeza mu bindi bihugu igenda ihindura isura, ariko aba ibyo ishaka kugeraho ni kimwe. Donc ni ukuvuga intambara irwanwa hagati y'abo bantu bise ko ari peuple nilotique, ni ukuvuga abatutsi bo mu Rwanda, bo mu Burundi, bo muri Congo, egal peuple nilotique.
nukuvuga ko bizamuka bikagera mu basomali bikagera mu ba Ethiopia bikagera muri Djibouti bikazamuka noneho rero we iyo peuple nilotique yahimbye urebye kuko ni kuyihimba ariko byagiye mu mutwe y'abantu koko iyo peuple nilotique baho noneho rero akavuga ati ngiye ndashaka ko abo bantu bita peuple nilotique n'ababantu barwana intambara imeze nk'iyo abarabu n'abayisereye barimo kurwana muri mwayinoriye none se abo banilotique ko umva bazarwana nyamwinshi umva hari ikigereranyo banyamwinshi bazakomeza abategeke ikibazo rero ntabwo ari uko giteye kuko muri pula y'abanyamerika n'abongereza bo baravuga bati nidukoresha abantu minoritaire donc bake mu gihugu cyangwa muri kariya karere abo bantu ntago bazatuma demokarasi yinjira muri Afrika demokarasi nitinjira muri Afrika bari abantu bazakomeza badukenere noneho bakomeze kuguma ku butegetsi kubera kuko tubafasha noneho nabo bakomeze badukandira abaturage nkuko kera hahoze icyo bitaga administration directe bigiye cy'abadage niki abadage baraje bageze mu Rwanda basanga umwami Musinga hari amaze gukora coup d'etat noneho baravuga bati tuzarinda muntuza Musinga nawe dukandira abanyarwanda noneho tukomeze dutegekane gutyo nabo rero nuko iyo ntambara yizwe none se iyo gushyiraho empire iyo nyine y'abahima batutsi nibyo wise kubohora kare la liberation regionale ubundi iyo ntambara kuko yitwa intambara yo kubohora karere iyo bavuze intambara yo kubohora karere wumva ko ari intambara yo kubohora karere kagoswe n'abandi batari ubwoko bwa Museveni donc kaboshwe n'abantu bita ko ari libantu uravuga ko uko kubohora karere bizakorwa ari umugambi wa Museveni kuva nyine yafata ubutegetsi uyu Museveni ukanavuga ko ari we wacuze umugambi wa genocide yabaye mu Rwanda neza cyane none se abavuga ko yo genocide ari yakora abatutsi gusa bakongera bakavuga ko bagosora ari we wari iserivo ari mu bacuze umugambi ibyo wabisobanurite icyo nshobora kuvuga nuko ababivuga akenshi hari n'igihe baba batabeshya ahubwo n'ubujiji kuko ibyabaye mu Rwanda genocide yakorewe mu Rwanda yateguwe na Museveni na Kagame bayitegura muri Uganda bayitegura kuyikoresha intagondwa z'abahutu n'intagondwa z'abatutsi ahantu no mu bihe bitandukanye ni ukuvuga ko kugira ngo ubashe kumva iyo genocide ugomba gutandukanya ibintu bibiri icura mugambi rya genocide n'ishyirwa mu ngiro rya genocide iyo urebye ku ruhande rwa planification ari cyo nita icura mugambi rya genocide ubona yuko ibintu byose byabaye mu Rwanda byari byarateguwe muri Uganda na Museveni na leta ya Uganda noneho abantu binjiye muri FPR wende baturutse mu Rwanda mu Burundi nibigeze bamenya iryo banga kuko byatangiye hafi muri 89 bitegurwa ubundi iriya ntambara yabaye muri 90 yagombye kuba yarabaye muri 49 ariko iyo ntambara kugira ngo ibashe kubaho Habyarimana yagombaga kuba yarapfuye Museveni arabisobanura neza akavuga ati Habyarimana napfa hazaba akaduruvayo noneho twinjire muri ako kaduruvayo dugite dufata ubutegetsi tutarwanya intambara nini noneho bategura aho bazamwicira aho bateguye kumwicira hari muri Byumba muri Murambi hari muri Ruhengeri hari no muri Kigali kuva rero muri 89 ndibuka ko inama ya mbere yo kumenyesha abantu ko intambara igiye gutangira yabaye itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere muri 1990 ibera mu Buganda noneho icyo gihe nibwo umugambi wo kwica Habyarimana watangiye abantu bakwira mu gihugu imbere bategura kwica Habyarimana noneho bageze mu gihugu ikibazo cyabayemo basanze ko Habyarimana afite sécurité ihambaye noneho baragerageza bigeze mu kwezi kwa kane ndabyibuka ni tariki 20 z'ukwezi kwa kane muri 90 nibwo Museveni yabwiye Nyerere aramubwira ati rero Nyerere intambara igomba gutangira ari uko Habyarimana amaze gupfa yatunana Habyarimana yanze gupfa atari mwebwe mwabantu muzi bo muri bicucu
ati se mwamukuruye hanze noneho tukamurangiza mu intambara igatangira ati noneho umugambi ko tugomba kumukura hanze ati rero reka mbabwire intambara yari yagombaga kuba ruko Habyarimana apfuye reka tuyigabanye bice biri igice cy'intambara ngufi cyane yagateganyo n'igice cy'intambara ngufi cyane yo gufata ubutegetsi iyo ntambara ngufi cyane rero yatangiye bayitangiye kuyitegura ari uko Nyerere abahaye upfu donko nyuma y'itariki ya 20 z'ukwezi kwa kane muri 90 bon bategura kwizaba noneho bamaze kuyitangiza ndibuka ko mbere yo kuyitangiza batumije abantu bose bari mu Rwanda memo n'ibyitso byari mu Rwanda bari babwira bati rero iyi ntambara izatangira hagati y'itariki 29 n'itariki ya mbere z'ukwa 10 mwitegure noneho ubwo bamaze kubidesida gutyo icyo bakoze ni ugutegura intambara intambara irategurwa iratangira abantu bayiteye hari igihe burya abantu batabasha kumva uko byagenze Museveni ni washinze FPR Museveni ni wahaye intwaro FPR Museveni ni wahaye amafaranga FPR yakoresheje mu rugamba Museveni ni washyizeho abayobozi wakuraga abayobozi ba FPR muri make FPR yayobowe na Museveni na Gwari Kagame no kuvuga ko FPR yashinzwe kugira ngo and igisekere cya Uganda cyayenera gitera u Rwanda kihishe inyuma y'ikibazo cy'impunzi ariko icyo gihe niba ari igisirikare cya Uganda cyari gutera cyagira ngo kikizane nyine impunzi mu Rwanda oya ntabwo impunzi zose zagomba gutaha izo muri uga muri Tanzania no muri Tanzania zagomba kugwa muri Tanzania kubiyo ntambara naho yagomba kuhagera nubigomba kuhagera izo muri Kongo zagomba kuguma muri Kongo kuko intambara yo muri Kongo niyo mu Rwanda byategurirwaga icyarimwe nukuvuga ku Rwanda rwagomba kubanza rugafatwa kuko ni rwari rufite ingabo zikomeye kurusha izo muri Kongo noneho bamara gufata u Rwanda bagahira mu Rwanda batera Kongo ariko icyo gihe none se Museveni yari afite gahunda yo gufata u Rwanda gusa cyangwa afite gahunda yo kugira ngo abatutsi bari muri FPR bafata ubutegetsi nkuko byagenze kuko intambara igomba yateguwe na Museveni uko igomba gukomeza nuko nguko nukuvuga yuko u Rwanda rwagomba gufatwa rwamara gufatwa intambara yo mu Rwanda igakomeza muri Kongo Kongo yamara gufatwa bakamanuka bagakora icyo bitaga liberation totale no kuvuga donc kwica abahutu bare babangamiye abatutsi bo mu Burundi bakazamuka bajya muri Tanzania muri Tanzania abantu bagombaga kugera ku butegetsi barazwe kuko ngenzi niwe uhitwa Professor Lipumba wahoze ari Conseil Museveni atuye ahantu bita Magomeni muri Tanzania ubu niyo bagombaga gushyira ku butegetsi bakamanuka bagatera ko nuza Kenya byo bakoresheje n'ibintu byerekiranye nk'ibyabaye mu Rwanda byo kufata abagikuyu n'abakalanjini bakabateranya bakarwana ariko ibyo bintu byakorwaga na Museveni n'Abongereza bakazamuka bakabohora Sudan ubundi urebye Somalia ntabwo yagombaga kubohora ku gice cyaho kiri muri iyo ntambara bo barabyemeraga Ethiopia yarabyemeraga Egypt yarabyemeraga nukuvuga ko hari ibihugu bimwe bitagombaga kubohozwa kuko byari bisanzwe biri muri iyo namba iki iyo gahunda rero yo kugira yampire ni rutike yavuyenda ko ari matsi ibihugu igizwe n'abahima n'abatutsi uvuga ko abongereza n'abanyamerika nabo bari imbere ndetse bari n'inyuma y'uwo mugambi amerika ubwongereza bifite imihenyugo urebye inyungu y'abongereza n'abanyamerika nuko nabo bafite bashaka kwagura mpire yabo baravuga bati twebwe dufite ururimi rw'icyongereza reka twishyire hamwe dukore noneho empire anglo-américaine noneho abantu bose bavuga icyongereza baze donc tugire influence ku bihugu byose bifite icyongereza ako karero bashaka yampire hima na ko empire nilotique bashaka gukora nukuvuga ko iyi ntambara irangiye ubundi yagomba kurangira muri mu mwaka w'igihumbi kimwe 1999 bagombaga gufata ibyo bihugu 11 biri muri kare ya karere bigakora igihugu kimwe gifite ingabo imwe ingabo zimwe gifite isoko rimwe gifite ifaranga rimwe noneho politike yabyo
ikaba politike idepanda ku Bwongereza no ku Banyamerika. Nukuvuga ko kariya karere impamvu Abanyamerika babifite binyungu nuko bashakaga gufata karere abafaransa bafite n'abantuza na Kongo ababirigi bafite bikaba ibyabo. Ikindi nuko ako karere indimi zitwa igifaransa kuko hariyo ntambara ni ntambara burya urebye kuri ndakeka ko ari page kangahe araho mbivugamo neza les acteurs internes les acteurs externes iriya ntambara ni ntambara hagati y'abantu bavuga igifaransa n'abavuga icyongereza. Nuko uvuga yuko iyo Kongo iramukifashwe ibyari kuba muri Kongo ni nk'ibyabaye mu Rwanda. Nuko uvuga ko uko byagendaga kose bari kujya muri system y'icyongereza. Ahantu hose rero ibyo bihugu byagombaga kwinjira muri yampire ni rotique byose byagombaga gukoresha system y'icyongereza. Inyungu rero irimo ni ingi. Nuko uvuga ko abashoberi bose bari mu Bwongereza cyangwa muri Amerika babuze akazi bari kuza bakajya kwigisha muri university zawo. Abantu bose badafite icyo bakora muri mu Bwongereza bari kuza bakajya babatura muri iri Afrika akaba ariko bajya gushakira akazi bitwa ko ari aba expert cyangwa ibindi byose byaranatangiye no muri university y'u Rwanda naho hose. None se ntago byashoboraga kuba wenda tuvuge nko mu Rwanda byabaye ntibyashoboraga kuba abaturage batangaye ngo bahunge bicwe hawe buri abwicanye ntabwo bashoboraga gufata u Rwanda cyangwa se gukomeza uwo mugambi wabo wo kushyiraho iyo mpatsi ibihugu abanyarwanda badapfuye nk'uko bapfuye. Ikibazo rero naho ngaho kiri kuko urebye byabaye mu Rwanda ni nkaho Museveni na Kagame bafite impuza pura yabo ariko rimwe na rimwe bagakora n'ibyo n'Abongereza n'Abanyamerika batabatumye kuko ntago Abongereza mpamya yuko bababwiye bati mugende mwicisha abantu bangana kuriye ahubwo nibo bababwiye bati turica Habyarimana nitumara kumwica ariko nta bantu bazapfa bangana gutya tufitiye gihamye. Iyo rero bwiye umuzungu utuye mu birometro hafi 10 ayumva ko ufite de données zituma ubasha kuvuga ibintu nk'ibyo. Nukuvuga rero ko bo barababwiye bati nyamuneka rwose Habyarimana napfa nta kibazo harapfa abantu bakeya noneho twumvikane na opposition tufata ubutegetsi nitumara kubufata hanyuma ibintu birabihita bihinduka. Mebo bari bazi ko Habyarimana napfa abitwa ko bari bashyigikiye amahoro yarusha donc amasezerano yarusha bose babanza bagashira. Nibashira rero FPR irasigara ihanganye nande n'abafite intwaro. Abo rero bafite intwaro bazaba barangize gutsindwa kubera iki kuko bazaba barangije kwiyandagaza. Donc bazaba bihaye amahanga bamaze kwica abantu bagombye kurinda noneho rero FPR izaba ifite ingufu ivuga iti ngiyewe ngiye gufata ubutegetsi kuko bari abantu ntago ari abantu bo kugira ngo bategeke igihugu. Ubwo n'abandi rero barangije kwicwamo bari muri opposition b'abatutsi biki abo bantu nabo babonye umuntu uzavuga ngo aje kubatabara bagiye ku ruhande rwabo nabo bakomeza urumva kugenda nabo bica bihorera bagira bati. Ariko ibyo rero Museveni na Kagame bari barabiteguye bo. Ikindi bo impamvu nkubwira ko bari barabiteguye bari bazi neza ko nibiramuka bibaye nk'uko bishaka Abanyamerika n'Abongereza bazabubrije yo kuba devoir fait accompli bityo bemere umupango kuko nta kundi bagomba kubigenza. Nibari kwemera yuko FPR yakoze ibyo bintu byose. Icyo bagombaga kwemera ni ukwemera ko byabaye none bakavuga bati nyamuneka FPR reka turebe uburyo twabihisha ariko nawe ukore ku buryo wenda ibyo bintu bizagenda neza. Ikibazo rero nuko FPR na Museveni n'abantu batabwirwa n'abantu bameze nk'abana barangije guteta ndakeka ko wenda ikibazo cyabo kizabonerwa umuti ariko ibintu nuko byagenze. Hanyuma se kuri iyo mpatsi ibihugu igizwe n'abatutsi n'abahima abatari abatutsi nibo abahima bo mu bushakashatsi wakoze usanga bagenerwa iki bazagenerwa iki bazaguma kuba muri ibyo bihugu cyangwa bazahunga bajye mu bindi bihugu? Icyo nshobora kukubwira icyo ni ikibazo wenda abantu batabashije kwibaza ariko abo bantu bagomba kubaho nk'uko mbere ku gihe cy'ubwami ibintu byari bimeze bagomba guhakwa bakemera ibyo bababwiye gukora bakaba abahutu nk'uko bari bameze cyagiye igihe umwami yari ariho abatabashije gupfa
nuko bizamera ndakeka ko no mu Rwanda ruko bimeze aba abemeye kujya muri uwo murongo bagahakwa bizakomeza nkuko twa ababyeyi bacu nabandi bose bahatswe igihe cy'ubwami ariko mu Rwanda ho wanyuze yo kuruvuza itinda cyangwa ko mu Rwanda ariko bimeze mu Rwanda wanyuze yo wasanze ariko bimeze rekano nkubwire njyewe nakoze ankete kuri tera nagiye mu Rwanda nakoze ankete mu karere ka Kigali nakoze ankete mu karere ka Kibungo nakoze ankete kuri komine zose zegereye akarere ka Muhazi na karere nakoze mu ndumu veterineri donc nzi neza aho hantu uko nahabonye biteye agahinda iyo ugeze mu mujyi wa Kigali ndibuka ko nageze icyo gihari kuri bonane barambwira batari kusewe kuje urabona hari ikintu cyahindutse w'icyo gihe nari mvuye nibwo bwa nyuma nari ngiye kureba nibi byo nasizeyo hari ikintu cyahindutseho nagezeyo nsanga ahubwo byasubira dubi barambwira bati se kuje hano ubona hari ikintu cyahindutse nange ndababwira ariko iyo ugeze muri uno mujyi kuko umujyi mwarawubatse inariko icyo mwibagiwe ni kimwe kuba ku mujyi gutyo udafite plau udafite kito utari muzagira ibazo bya canalisation n'ibindi byose ndoko ndo kuvuga ko umujyi mwubaka uko bizagenda kose uzabateza ibibazo intaho ngaho byo ndavuga yuko umujyi warubatswe pe ariko rero iyo ugeze mu cyaro icyaro cyari bagiriye icyaro ntago kiri kuri agenda ya Kagame na FPR ikiri kuri agenda ya Kagame naho abaturiste baza nicyo bita vitrine no mujyi wa Kigali ugomba kubakwa ugasa neza hanyuma abantu bagirayo bakavuga bati Kagame ihagaritse genocide amaze kuyihagarika arakora ku buryo igihugu cyubakwa neza nta muturage nta muntu w'umunyamahanga ugenda ngo arebe igikomere imezite arebe izo zabicumbi zimeze zite arebe giti mezite arebe rukari mezite arebe kayonzi mezite ibyo nta muntu ujya kubireba icyo areba nuko afite umutekano akabona nta bantu bamaskini basabiriza mu mujyi wa Kigali akareba isuku irahari nange ubwanje hari abantu benshi b'abazungu b'inshuti zanjye bagiye bakamunyereza bakangirika amafoto bakambwira bati ariko ibintu barimo gukora bari abantu biteye ubwoba intaha inisa ahubwo wageze wasohotse no muri kere ngurebe uko byifasha handi akambwira ati ntaho nagiye atari ko umujyi pe meze neza nange ndamubwira nange ndabizi ko umujyi umeze neza ntari ko iyo ni vitri donc ibiba mu Rwanda byo birengeje ndetse igihe cy'ubuhake igihe cy'umwami nkuko nabibwirwa uvuga ko ibyinshi biri muri iki gitabo wanditse wagiye ubikura mu mabanga y'igisirikare cya Uganda wari iki kugira ngo ushobore kugera kuri ayo mabanga ukora iki ariko rero burya arifo kubanza tuwenda tukibwirana kuko ibyo nanditse ahangaha ntago burya nivuze uwo ndiwe njye nagira ngo nkubwire yuko nakoze mu Rwanda ndi umuveterineri nakoze n'akazi ka politike mu mashyaka menshi yarwaye ataravugaga rumwe na MRND ni ukuvuga yuko icyo gihe twari duhanganye wari muri heshyaka njyewe nabaye mu mashyaka abiri nabaye muri MDR nyibera perezida mu rwego rwa komine komine gikomero noneho igihe kigeze cy'amatora MDR njyewe nabonaga ko rwose ryari ishyaka nakundaga kuko twigishaga abaturage tukabigisha uburyo tugomba kuzakura demokarasi rwose mfite ideyari yuko ari cyo kintu igihe cy'amatora kigeze muri 1993 MDR nigishije nabonye ntaho atari irimo kugenda mbona noneho tuza kujya mu matora ndibuka ko icyo gihe hatowe Gasana Anastase noneho mbu wa kabiri kuri we ariko kuri iby'uko amatora yagenze byari bibabaje ubwo njye ntabwo wabonye njya nkunda burya kusubira mu bya kera noneho njye maze kubona ko atari MDR nigishaga abaturage yo kubatorera yo kugushaka demokarasi yo gukuraho ibyo bayiregaga bya parimihutu n'iki byose naravuze nti ntabwo ari MDR nigishije nyisezeramo nyisezeyemo
nikomereza akazi kanjye noneho nyuma yaho kuko PSD ntago twana abantu twari turi kumwe bazi uburyo natangiye byo shyaka ndumwe naho narindigejeje haza gatabazi haza abo bafatanyaga barambira bati rero tukiniye rwose ko uza kudufasha nabahaye kondisiyo zo kugira ngo ngiye ninjire muri PSD nuko ntazongera kubona umuntu witwa ko amagarariye amanuriraho ibintu ntazi donko no kuvuga ko barabinyemereye njya muri PSD ariko decision zigiye gufatwa nkabigira mu ruhare no kuvuga mu rwego rwo hejuru nimamo koko ho babahirije igitekerezo cyanjye kugeza intambara igira yongeye kubyuka nguko amakuru yanjye noneho nyuma yaho icyo gihe ndi mu Rwanda najyaga mu Bugande najyaga muri Tanzania inshuro nyinshi nge nahuye n'abantu bari inkotanyi ubwo wajyaga yo mu rwego rw'ishyaka oya najyaga yo ngiye nko kuruhuka cyangwa nigiye ku giti cyanjye noneho nkahura yo n'abantu abantu bakambwira ibintu nkumva ko rukurota mu byukuri FPR imaze gufata ubutegetsi ibyo bambwiye byose byagezweho niho hantu hambere habanje kuntangaza ariko mbere itari yafata ubutegetsi ndakubwiriza ukuri ko nge nari nzi ko Habyarimana yishwe n'abahutu donc nubwo mbazwa na Nuria Ronisegi na namubwiye rwose ngewe numva yuko ibintu bishobora kuba byakozwe n'abagakosora nta wundi wabikora bya byo donc ntabwo numvuga ko FPR abanyamerika oni ibiri inyuma ntabwo nigeze mbyumva icyo numvaga ko niba atari abahutu b'intagondwa bamwishe nababiri bafatanyije n'ababiri kugira ngo bashyireho opposition na FPR ariko ntabwo nigeze numva yuko FPR yari bifite mu hari noneho rero nyuma yaho ubwo FPR igeze ku butegetsi muri mirongo mu kwezi kwa karindwi ibyo nabwiwe byose nzi ko ari uguteta kw'abatutsi nari nsanzwe nzinzi biki byose cyagenze nkuko babimbwiye icyo gihe wari ukiri mu Rwanda wari mu Rwanda muri 1994 oya intamba donc Habyarimana apfa muri 1994 yapfuye ndi Dar es Salaam kuko icyo gihe uri Dar es Salaam uri mu bantu basinyiye yuko abafaransa bagomba kuva mu Rwanda vuba na bwangu vuba cyane kuko numvaga yuko baje gufasha abantu barimo kwica abantu ndavuga ini abantu barimo barapfa baje gufasha abahutu barimo barapfa nta wigeze ajya kubatabara abafaransa cyo bajya gukora niki usibye kugira ngo bajye gufasha bari abantu binagondwa bamaze abantu nge nuko nabyumvaga nyo nabishimye nubwo nahuye ndabivuga no mu gitabo cyanjye uwitwa Christian Rugo yari yamvoye special Duc d'Orsay twarahuye araza atsa kutubwira rwose ko tugomba kubyemera mubwira impamvu tugomba kubyemera ariko nyuma yaho uko tugenda tuganira hari ibindi byinshi nange nungutse nabonye ko rimwe na rimwe tuba tutabashije kureba kure ngo tubone ko hari ibintu byinshi nyuma y'ibyo tubone noneho rero ubwo icyo navuga nuko icyo Yesu uri Dar es Salaam mu kwa kane indege Habyarimana bayihanura wari wagiye mu rwego rw'akazi mu rwego rw'ishyaka cyangwa ku giti cyawe icyo gihe uri Dar es Salaam narindi mu rwego narindi yo ku giti cyanjye narindi yo ku giti cyanjye kubera kuko nari maze yigiye nari maze yo hafi iminsi nkine ngeze Dar es Salaam nese kuki wemeye gusinya kuri iyo dosiye kandi wari ugiye ari ku giti cyawe utarugiye woherejwe n'ishyaka kuki wasinye hamwe n'abo bandi usinyira ko abafaransa bagenda bikanemerwa impamvu nagombaga gusinya kuko icyo gihe nari nkiri perezida w'ishyaka mu rwego rwa komine perezida wa MDR no icyo gihe nari perezida wa PSD Urumva noneho ko wagiye ufite impu zombi ugiye ku giti cyawe ugiye oya icyo gihe nari navuga yuko nari ku giti cyanjye ntabwo natumweyo n'ishyaka nta nubwo nari ngiyeho bitewe n'akazi wari uzi se ko iyo nama izaba ya Dar es Salaam cyangwa ntabwo byari bihuriye kubeshya ni ikosa ntabwo nari mbisi gusa icyaje kuntangaza ni uko aho nari naraye n'ahantu hari abantu bazi iby'u Rwanda ndetse wenda binashoboka ko bari bazi ibyategurwaga gahunda ya FPR nuko byo ndabizi ko bari bayizi
nuko hafi saa cyenda za mu gitondo baje kumbyutsa aho nari ndyamye mu gitanda bakambwira bati Habyarimana azi gupfa ndibuka ijambo navuze ryonyine navuze nti Habyarimana niba apfuye igihugu cyahiye buke bwose kirashya nibwo bavuze bati nuko nawe warubise ariko ntacyo nari mbizi ariko kuba warakoze mu Rwanda uri umuveterineri waruzi situation ya kiriya gihugu uzi ko hagize ikiba namubasigara ikindi rero nyina abantu bavuga iyo bamaze gusoma iki gitabo cyawe bakabona za note zirimo uvuga ko bakuye mu gisirikare cya Uganda kuko bavuga bati se niki cyatwemeza ko rukuri reka rero nkubwire ikintu kigomba kubyemeza ko rukuri nuko aho nagenze kura abazimpaye abamaye ubuhamya ibimenyetso amakuru n'abantu batari bafite inyungu zo kumbeshya cyangwa kunkoresha n'abantu twabanje kumenyana noneho nyuma yaho nza kubona yuko bari bafite amakuru bazi ku Rwanda tukabivuga gutya nkabona yuko umuntu akubwira ibintu byo mu Rwanda wowe nawe wasubirayo ugasanga ibyo bavuga bahaze kandi rimwe na rimwe batagize banaje ugasanga ko abantu bafite ikintu amakuru babona ukibaza uko bayabona bikagushobera aho rero niho mvuga yuko enquête yanjye yatangiriye enquête navuga yuko kugira ngo ikomeze byatebe n'ibintu bitatu icya mbere nuko nyitangira nari mfite amatsiko yo kumenya uhanuye indege na impamvu yayihanuye byo nari mbizi nuko yagombaga kubura intuzi imirwano none wagafata ubutegetsi ku ngufu nuko yagombaga kumara abantu bo muri opposition none wagasigara nta opposition afite nuko batutsi nibyitso bagombaga gushira ibyo rero ntago numvaga yuko FPR ishobora kubikora kuko yari izi neza ingaruka zabyo na Kagame ubwendi bwa ko yabyivugiye yaravuze ati rwose abo batutsi niyo pri bagomba kwishyura kugira ngo tubashe kwibohoza none impamvu ya kabiri uko amatsiko nari mfite icyo gihe yagiye ahinduka ubushakashatsi nkurikije uko nagiye mbona ubuhamya ibimenyetso n'amakuru nyahawe n'abo bantu noneho nyuma yaho icyatumye nkomeza ubushakashatsi nuko nabonye ko enquête zose zakozwe ku kibazo cy'u Rwanda na no mu karere zose zari zifite ikintu kiburamo iyo zitakozwe igice nkana zakozwe n'abantu batari bafite ubwigenge batari bari abantu bari bafite inzitizi abantu bari bafite umurongo utukura batagomba kurenga abantu bari bafite rwa rukuta rwa Kagame rukingira ukuri abadashaka ukuri rugashyira mu kato abashaka ukuri ibyo bintu byose rero nibyo byaje gutuma rwose mba determined ndavuga nti iyankete ngomba kwikora ikindi kibigerekana nuko uko nayikoze ni ibintu bigaragara yuko nafashe igihe cyo kugira ngo nyikore nafashe igihe cyo kwitegereza imyaka 20 ibiba aho bibera uko biba abo bibaho nisano bifitanye na enquête nakoraga icyo bundi mu gifaransa babyita ko ari observation nafashe igihe cyo kubaza ababizi entretien ko zigomba gukorwa nazikoze nk'uko zigomba gukorwa dans les règles de l'art noneho nashakashatse nizo mpapuro ndazisengura aricyo bita recherche documentaire maze kubirangiza byose nabikusanyirije hamwe noneho mbishunguramo inkumbi sigaza ibyo mbona ko ari ibintu bikwiye kugira abantu akamaro nibwo natangiye kwandika mu byo rero nyine wa twanavuzeho kare nuko ibyo byose byagombaga kwanzizwa n'icwa rya president Habyarimana ariko enquête zakozwe nyine n'abandi bandi barimo n'abafaransa bavuga yuko atari uko bivuga siko byagenze bavuga ko hari abavuga yuko Habyarimana yishwe n'abahutu bari hafi bashaka kumwikiza ukavuga ko ari Museveni ibyo bintu ubundi mbere yuko abantu babona ko ibintu bikomeye abantu b'abasirikare bo muri Uganda bo muri Tanzania bo muri FPR babivugaga ku mugaragaro ntakibahishaga ibintu byatangiye gukomera bamaze kubona yuko indege yaguye niyo yateje jenoside
bamaze kubona ko ibintu ari uko bimeze niba naho ngaho ibanga ryatangiye ko ubundi ntabanga rya riri wari ufite iyo wari umuntu wegerana nabo ukaba uzi abantu ubona yuko bashobora kuba bafite amabanga rwose kubona impapuro kubona ibyakozwe byabyoshye cyane ahubwo ikibazo cyabagamo ni kimwe nge wenda nagize nuko icyo gihe ngewe mbigeraho nta imprimante zabagaho ngo uvuge uti ngiye gufata ibyo ibintu byose mbifotore ntago kubisikana ngo ugire donc nuko uvuga ko hari impapuro zimwe zagiye zibura gutyo kubera iki kuko utabonye ukuntu wabasha kuziro produza ngo uzigire naho ibindi byose ndimo kukubwira hano ibyo nta muntu n'umutari ubizi kereka utarigereze yegera abantu bo muri Uganda na Tanzania. Nweze guke bakomeza kwanga kumva uko kuri n'ubu ejo mundi kuri radio televiziyo babiri gihari ikiganiro cyahiseho nabwo n'undi bemeza ko kivuga ko indege ya Byarimana yahanuwe n'abasirikare bo hutu. Ariko ugomba kumva impamvu bibaho. Yego. Impamvu bibaho mbere yuko Byarimana bamwica byabanje gutegurwa bareba abantu bazajya babeshya uwa mbere bashatse wo kubeshya yari Nyerere yari wahoze ari perezida wa Tanzania Nyerere Kambarage Julius Nyerere ubu niwe muntu wa mbere babonaga ko afite carrière internationale yatuma ibyavuze abantu bose babyemera me ntago yabashije nawe kugira icyo akora hari ibinyamakuru ibinyamakuru bya RTBF abo banyamakuru bantu z'abakorete Blackman abandi bose abo banyamakuru bose ngendagira ngo maze nkubwire yuko bari abantu bose baraguzwe kugira ngo bajye bakora makuru yo kugira ngo bayobyuburane ibyo rero biri muri document ndubwange nge nibone impamvu hari ibinyamakuru bigomba kubeshya nubwo iyo ibyo babyita ko ari secret d'opérationnel nubwo abantu bose bazi ko ariko byagenze ariko kubera ko nta nkete nimwe ishobora kubaho abanyamerika abongereza na Loni babigizemo ntari batabyemeye bizakomeza bivuge gutyo bimara igihe wenda nyuma y'imyaka 50 bizamenyekane ariko hagataho ngaho hazaba hari za ntuza za trace za zarangije kuvaho hari abantu bapfuye babizi hari iki noneho icyo gihe bizavugwe na impact bivuze kugira ese mu mpapuro wabonye hari zo waraguyeho zivuga uko ubufaransa nabwo bwafashije bwakoze genocide mu Rwanda hari ngewe mu buzima bwanjye numva bidashoboka impamvu bidashoboka ni iyi abafaransa baza mu Rwanda baje boblije Habyarimana ko agomba kwemera kujya mu biganiro bemera yuko bagiye guhagarara hagati y'impande zombi zarwanaga ariko bakafasha Habyarimana ari uko yemeye demokarasi nibo urebye batumye anatsindwa nabo bakoze ikosa kuko umuntu uri mu ntambara ntago bagomba kumubwira ngo nashyiraho amashyaka menshi abantu bagiye kubirwe bavuga kandi hari umuntu urimo kubarasaho abafaransa rero ntago bigeze bumva yuko bashobora kuva mu Rwanda noneho rero FPR imaze kubona ko abafaransa bayibuza kwa gukomeza urugamba nabongereza bakareba bagasanga ibintu bitarimo bigenda byavansa noneho bakareba bagasanga ko guverinoma y'intuza y'abanyarwanda y'ikigali ari determine kugira ngo igira ibiganiro na FPR bo baravuze bati tugezaho tutagifite icyo tuvuga kuko ibyo twasabaga byose birarangiye ni ngombwa rero kudusinya amahoro cyangwa se tugakomeza intambara tukabivamo nibwo abongereza n'abanyamerika bateranye baravuga bati ariko hari mwaye yo kugira ngo twirukane abafaransa mwebwe mukuri kinamico ryo gusinya amasezerano y'Arusha mugende mu Kigali muhigi Habyarimana mumwice ya ntambara yagombaga gutangira itangire hanyuma ibintu birangiye ntago FPR yigeze ijya mu biganiro bya Arusha igiye kuganira koko oya byari uburyo bwo kugira ngo ikomeze iganye dita sinzi uko navuga mu Kinyarwanda ibone ifate igihe cyo kugira ngo igende yifatira udusozi yerekana ko ifite ingufu iki noneho abanyamahanga babashe kuyumva ko ifite ingufu noneho rero igihe kigeze iryo kinamico ry'ibiganiro ryagezaho
rigera ku ndunduro baravuga bati noneho reka dutangira indi kinamico ikinamico rya kabiri rero ryari ryo gusinya amasezerano gukora similaka y'amasezerano yarusha bakaze Kigali bamaze gukora similaka y'amasezerano ndibuka ko icyo gihe wari ministre yari ngurinzira ngurinzira yarababwiye ati nta muntu mu Rwanda ushobora kuzana ngo muzane mu mujyi wawe mutari mwabasha gusinya amasezerano nuko afite burya ngurinzira yavuyeho kubera iki kuko ni umuntu wa mbere ngewe abanyamerika nako abatanzania abagande abandi bose nahuye nabo ngo wari umuntu uteye ubwoba mu bintu byo ku byo bya depa noneho rero umuntu bararebye baravuga bati ntago tuzigira tumukamana irivo ko tureba tukamukuraho tugashyiraho uwundi uzemera kugira ngo adusinyire tujye mu mujyi wa Kigali nibwo bashyizeho Anastase bashyiraho Anastase Gasana aragenda en fait bamaze gushyiraho Gasana nibwo amasezerano yo kwirukana abafaransa yashinwe mu ibanga n'abafaransa ntago bigeze basobanukirwa aho ni naho opposition yakoze ikosa kuko kwirukana abafaransa ni ikosa rya mbere ryakozwe n'abantu bo muri opposition bamaze kubisinya mu ibanga bakirukana abafaransa byari ngombwa ko hagomba kuza abantu noneho baza basimbura abafaransa n'ingabo zawe ingabo zawe rero zose zaje zararangije gukora plan yo kugira ngo zishyireho FPR ntabwo zaje zishyiraho kuvuga ngo zije gufasha abanyarwanda kugira ku mahoro zaje Kigali zigeboye n'uwitwa Romeo Dallaire iyo murebye uzasanga yuko yari ikitso cya FPR kuva yava akiri muri war kugeza ageze muri minuari abo bantu rero bari muri uriya mujyi wa Kigali baje gufasha FPR kwica Habyarimana barangiza bakavuga bati abantu bateje akaduruvayo noneho oni ntago ikibashije kugira ikikora irigendeye noneho ni mu Rwanda bakarwana bakafata ubutegetsi ariko se mwebwe urambwira ko wari veterinaire nabandi mwari kumwe mu mashyaka ya opposition n'abantu bari barize iyo mwabonaga ibyo ngibyo kuki mwagumaga muri opposition nawe mukomeza kujomba ibikwasi ubutegetsi nibura bwashoboraga gukomeza guhangana n'ibyo reka rero mbanze nkubwire opposition icyo gihe yatekerezaga iki reka rero mbanze nkubwire ibyo nanone wenda ntago wigeze wumva ibyo natangiriyeho navuze yuko nange ubwanje nabimenye ari uko ngeze hanze imbere mu gihugu ntabyo narinze ariko imbere mu gihugu intambara twarayibonaga intambara yarabonekaga ariko rimwe na rimwe ukabona ko n'intera hamwe ziteza ibibazo ukabona yuko ibibazo koko bishobora kuba bitezwa no kwa Habyarimana ukabona amasasa arakubita ukabona ibyo ukumva yuko ari abantu nyine badashaka ko kugabana ubutegetsi ariko nyuma muri mu mushakashatsi bwawe ndetse iyo turebye n'ibitabo bindi byanditswe nkaruzi biza bagenda bashyiramo uko nawe bitaga intera hamwe babaga bari kumwe na n'ingabo za FPR nge nakubwiye yuko ngewe ndi muri Tanzania nzi ubwanje abantu bari barahungiye muri Tanzania bari mu ntera hamwe Kigali kubera iki ko bavuga ikinyarwanda gusa kubera ko bavuga ikinyarwanda baragendaga bagashakira amarangamuntu bakagenda bakajya Kigali bakajya mu ntera hamwe noneho bagakora rwose ku intera hamwe za zindi twari dusanzwe zikora kugira ngo zerekane ko arizo zifite umurava niyo narebye ku biganiro byose sinzi niba mujya mubasha gukora ikintu cya observation ngo murebe kuri za image zitangwa na RTBF uzabona yuko hari abantu barimo kwifotoza bafite umuhoro ngiyeyo naravuze nti aba bantu bifotoza bafite umuhoro nuko bafite agenda yindi uzarebe nta muntu uko batemaga uko bagiraga bate bari bafite mission yo kugira ngo berekane mahanga uburyo barimo kugenda bamara bakora umurimo nk'uko babivuga mu byo wanditse uvuga ko ndetse Ndadaye na Kabila nabo bashobora kuba barishwe ku mugambi wacuzwe na Museveni byo ni hame kuri njyewe ibyo mvuga mu hano hari ibyo ntashidikanyaho ko Habyarimana yishwe na Museveni na Kagame kuri pla yabo bafashijwemo n'abongereza na minuari ibyo ntago mbishidikanyaho yewe ko Museveni na Kagame bagiye kwica president Ndadaye
simbishidikanyaho ko bishe Kabila simbishidikanyaho yewe icyo nshidikanyaho ni kimwe kuko nacyo ndimo kugikura wankete nuko Johnny Garangishwe kuko nawe mfite ibimenyetso byinshi bigaragaza ko yishwe na Museveni Fred Rwigema se nawe umuvuga mu gitabo cyawe we yarapfuye ati Fred Rwigema uko yapfuye ni ibintu byumvikana kuko Fred Rwigema ni umuntu utarushyigikiye imigambi yo gukora genocide y'abahutu kuko muri Uganda icyabanje kubaho ni pla yabanje kubaho burya nuko abantu batabasha kubyumva ni pla yo gukora genocide y'abahutu nyuma ya genocide y'abahutu yaje kwagurwa noneho igera no ku banyarwanda bose bari imbere kubera impamvu ziye impamvu za politiki baravuze bati aba bantu tumaze kwica abantu aho twagiye tunyura hose nituvuga ngo tugiye kujya muri ziriya guverinoma zabo bakazasubira inyuma bakareba bagasanga imisozi yambaye ubusa hari ibintu bimwe ntago tuzabasha gutsinda rya amatora yo muri 1995 noneho rero ikibazo gihari nuko n'abatutsi b'imbere baravugaga bati rwose turemera yuko mwadufashije mukoresheje intambara ariko hagomba kubaho igisubizo cya politiki abatutsi bose b'imbere bumvaga ko nta yandi mizero y'abanyarwanda usibye igisubizo cya politiki igisubizo cya politiki rero ntuza FPN yagikozwaga ni ukuvuga ko abo bantu bose b'abatutsi barimo kubwira FPR ko ishobora gufasha intwaro hasi ikajya mu biganiro igashaka igisubizo cya politiki ntabwo yabikozwaga ni ukuvuga ko abatutsi bose bishwe muri kiriya gihugu n'abahutu bicwaga kuri FPR ntabwo abatutsi bicwaga none se nakubwira ko na Rando bagenda singwa yabarishwe na FPR ibyo ni hamwe ni ukuri uyu musaza wa Louise mushiki wabo nibyo ni yo yemwishe nyine wabihamute usibye nanjye narusha ankete zakuzwa arusha zagaragaje yuko ari FPR yishe Rando Ndasingwa ikindi kwa Rando Ndasingwa mfite nanjye ukuntu nshobora kubona amakuru niho hambere njyewe najyaga gufata agacupa n'abantu twari tuziranye nari mpazi niho naruhukiraga nari nzi abantu bose bahanyweraga nari nzi iki nawe ndumva nari muzi none se wambwira ute ko ntashobora kumenya ko wamwishe yaturutse muri FPR kuko Ndasingwa ntiyigeze yemera pla ya FPR yo gufata ubutegetsi bakoresheje imbunda umuntu wese utarayemeraga icyo gihe rero wese kuri FPR yaba umututsi yaba iki yari umwanzi wayo uravugana n'ukuntu intambara yo mu Rwanda nyine ngo yari yarateguwe ukavuga ko hagomba gutangira simusiga fanya punguza oya ivyo ni ntuza no kwica ni operasyo zo kwica abantu niko byagenze kandi se mu Rwanda oya niko byagenze habaye operasyo eshatu operasyo bitaga simusiga fanya yibari simusiga yibari iki ni ukuvuga ngo niyo operasyo yari yo kwica abahutu ho ni ukuvuga ngo abahutu basangaga mu nzira umuntu wese wo muri FPR yazi icyo agomba gukora yazi ko abo bantu bagomba gushira donc ni ukuvuga ngo ubona wese ntumusige mu nzira aho ngenda unyura naho operasiyo bavuga ko ari fanyiya iyo yarebaga n'abatutsi ni ukuvuga ngo umututsi wanze kuva aho abahutu bari cyangwa se utarimo kutwumva nawe fanyira mufanyiri donc umukorere yigendere ajyane nawe naho punguza rero punguza burya hari abantu batabasha wenda kubyumva punguza no gupunguza abantu bose ushobora kubona ko batavuga rumwe nawe baba bahutu b'abatutsi punguza no kugabanya abahutu kugira ngo icyo kintu cyo kuvuga ngo bararata ko ari benshi bakazatsinda ntibazongere kugitekereza punguza harimo ibintu byinshi donc no kudiminiwa diminiwe kwa abantu ubona ko mutavuga rumwe abantu ubona ko ari ubundi bwoko bukubangamiye abantu nuko nyine ngewe nabivuga n'abatutsi bagenderamo ndongo punguza none se bantu zaba aba bantu zaba Patrick n'abandi bose wabyita mu kiriya nayo ni fanya cyangwa punguza mu gitabo cyawe nanone hari abagabo babiri ushyiramo
harimo umwongereza n'undi w'umunyanigeria hari Mashoud Dabiola wahoze ategeka isosiyete bitaga ITT hari n'uwo w'umwongereza witwaga Tini Rowland Tini Rowland yahoze ategeka isosiyete bitaga Loni London Rhodesia ubwo rero ari mu bantu ba mbere ba financije iriya ntambara bakoraga ku buryo ibintu byose Museveni nabo bakagame bakeneye babibona ariko akabikora leta ya Bongereza ibizi iyo yabonaga ko kubinyuza muri leta bishobora kuzaboneka yabinyuzaga muri entreprise privé noneho bikajya kwa Museveni abase wari bifitemo ihenyungu abose London Rhodesia niyo sosiyete yashinzwe bwa mbere muri Amerika no muri Afrika ikaba yaracukuraga ibintu by'amabuye n'iki byose niba rero ziko Kongo ifite umurundo w'amabuye ukabuzi yuko hari ibibazo bya peteroli nayo icukura peteroli ubwo rero nagira ngo nkubwire urumva impamvu yoroniro yari nimo ishaka kugira ngo bafata ibyo bintu byose hanyuma izabona amasoko ariko ababombaga bombe no bitabye imana 1998 icyarimwe no ni kundwara cyangwa se wenda hari ibibazo bajyanye cyo kibazo ndakuraye ntago nyise noneho kuri iyi mpatsi ibihugu ya Empire Nerotique uvuga yuko mu bushakashatsi bwawe ubona izabaho uho nizabaho Museveni na Kagame bakiriho icyo nshobora kukubwira ni kimwe nuko ibiturimo dukora kugira ngo ibintu bijye hanze bimenyekane bishobora kuyikoma mu nkokora ariko urebye uburyo bakora ubonye uburyo ari determine ubonye za lobby zibari inyuma urebye ibihugu by'ibikomerezwa bibari inyuma uravuga uti byose birashoboka impamvu byose bishoboka ni iyi nuko ahantu hari intambara bakabona wenda bishobora guteza ibibazo au niveau international baravuga bati murabizi reka tube duhagaritse tujye mu bintu byo kunegosia amahoro byo by'ibiganiro ariko bavuze ibiganiro bo ntabwo ari ibiganiro nuko kugira ngo bacunge igihe noneho bigarurire bamwe ubona yuko batarabyumva neza babashyire mu murongo noneho igihe nikigera bazongera bakora intambara ntago amahoro muri kariya karere ashobora kuboneka igihe Museveni Kagame agishyigikiwe n'Abanyamerika n'Abongereza baza bavuga ngo barashakira Afrika amahoro baza bavuga ngo bararohama ingabo bavuga ngo baje kugira ngo bafashe Afrika igihe abo bantu batari babwizwa ukuri ngo bababwire bati mube mwigiye ku ruhande kubera kuko turabizi yuko ibibazo byose muvuga na kubisubizo byose mutanga ari ibisubizo by'ibinyoma cyangwa se bijya mu nyungu zanyu igihe abantu batari batinyuka ngo bababwize ukuri nakubwiye nti iyo ntambara izakomeza ubu se iyi Empire Nerotique u Rwanda ruzayungukiramo iki nk'u Rwanda igihugu cy'u Rwanda kizakuramo ihenyungu ariko ngewe ntabwo numva se umenya mwebwe wenda mutumva ubiriya bintu biriya bintu icyo bita Empire Nerotique ni ukuvuga agatsiko k'abantu nka Kagame ufite agatsiko ke ako gatsiko kakaba gafite ibintu amafaranga ibintu ariko gafite n'abandi bari hasi batagira ikintu babona mu gihugu ni ukuvuga ko igihugu ko kigomba kubaho ni nkaho cyarangije kwigarurirwa cyarangije kugurwa n'umuntu mbega nkugereranyije uko bagomba gukura ni nkaho nk'uko byari bimeze muri Kongo igihe cyari uporo wa kabiri ni ukuvuga ko bo barashaka ko kariya karere kaba propriété y'utugupe tugomba kukanda abo bantu bose bababuza amahoro mbere yuko dusoza iki kiganiro cyacu FPR imaze imyaka 20 ubu ngubu
igifasha ubutegetsi mu bushakashatsi bwawe yureba gahunda bari bafite ubona bageze ku ijanisha ringana iki ubona bagifite urugendo rero rwo gukora cyangwa ibyinshi babigezeho ubundi ngiye nshobora kukubwira ko ntago mpamya ko ibyinshi babigezeho kuvuga kubangije byinshi nibyo me kuvuga ko ibyo bashakaga kugeraho babigezeho ndakuranye ubundi kugira ngo uvuge yuko umuntu warwanya urugamba yatsinze urugamba hari ibintu bitatu bigomba kuba bigaragara umuntu utsinze urugamba agomba gutsinda urugamba rwa politiki iyo utsinze urugamba rw'intwaro utsinda ubanza gutsinda rwa politiki ntushobora rero gutsinda urubanza rw'intwaro utaratsinda rwa politiki nta nubwo ushobora gutsinda rwa politiki utaratsinda urwa ideoloji nukuvuga ko FPR ibaho ibeshya n'umuturage w'umwana azi ko ibyo bavuga byose babeshya nge nigiye ku mu Rwanda nakoza kete nararebye umwana uri hariya iyakuza akabazi kwa kwizera akubwira ibyabaye mu Rwanda nkuko umuntu mukuru abisi avuganye nibyo yabonye nukuvuga ko umwana muto usibyo boyarangije koza ubwonko ukora ibintu by'ufanatike umuntu wese azi ko buri butegetsi bubeshya niba rero umuntu w'umuturage wo hasi utafite amashuri udafite iki azi ko umuntu uri hejuru ye abeshya kuko ibyo avuga byabereye aho ngaho we yabyiboneye akibonera babikora akibonera ibintu uko bimeze no kuvuga yuko ideoloji yawe iba yarangiye na politiki washakaga gukora aho ngaho nishoboka kubera iki kuko ntacyo zamubwira ngo yemere ko ariko no kuvuga rero ko nge kuri nge intambara y'intwaro ntiyitsinze kubera ko ategeza atsinda intambara ya politike ni ya politike ntiyitsinze kubera ko ategeza atsinda ya ideoloji no kuvuga rero ko nicyo kibazo rero kiri muri kariya karere kugira ngo rero babashe kuguma ku butegetsi ifu ko bakomeza kwica bagomba gukomeza bakica kubera kuko nta bundi buryo bafite bwo kugira ngo babwire abaturage bati nimudukurikire nimuduhe amajwi yanyu ni ukuvuga ko bari abantu barangije kwigarira ubutegetsi banyaze ubutegetsi abaturage banyaze igihugu abaturage igihugu cyabaye icy'umuntu ku giti cye kugira ngo rero icyo uzakimukure mu ntoki kireka umuciye umutwe ibyo rero ntago wenda ari ibintu byejo niyo mpamvu nge mbona ko abavuga ngo bafashije intwaro hasi ngo bagiye mu ntuza mu mishyikirano no gukora politike hari aho mushobora kuvuga yuko ibyo bakoze ari byiza kuko nta kintu kagama atinya ku isi nka politike nta kintu atinya ku isi nk'ibiganiro kuko azi neza ko ni rwo rupfu rwe ntago rero mpamya yuko hari umuntu uzabasha gukuraho kariya Kagame atabanje kubwira abanyamerika bati nabongereza nimwe mwamushyizeho dore ibyo mwakoranye dore ibiki byose mugende mukure wishyano mwadukuri mwakizi wacu ngibyo ngiye nuko mbibona ino yari se yuherutse mu Rwanda abahutu bafitemo ubuhe mwanya abahutu bahagaze gute mu Rwanda bigaro nkubwire ngiyewe harabunzi yo baba directeur ubyumvise hari niba bunzi baraba directeur n'aba directeur general na ministre wene ngiye rero ndagira ngo maze nkubwire ko iyo ugezeyo ugiye kumureba umuntu w'umuplan turi hariya atinya kuvuga uwo witwa ko ari directeur atinya kuvuga imbere y'umuplan niba rero umuntu witwa ko ari directeur uyobora departement runaka adashobora kuvugira aho ngaho ngo ategeke afite abamutegekiramo meme ndavuga umuplan to hasi uwo muntu se bavuga yuko afashwe ate bavuga ko abahotese ngiye kuri ngiye nta kintu nabonye kibi kibaho nta prison nimwe nabonye ibaho nko kuba hanze kuguha umwanya ntubashe kuvugiramo kandi barakubwiye bati dore ni wowe uyobora ugiye utanga amategeko ubwira amabwiriza utange amabwiriza ibintu bigende neza icyo uvuze cyose ugomba kujya kubaza umuntu ukuri hasi cyangwa se uri mu yindi department niba ushobora gukora iki ngiki icyo ni ikibazo gikomeye noheli urakoze cyane muri iyi myaka 20 FPR ibyo twagiye tunabona bagiye bakora intango yo kwibuka bubatse inzibutso nyinshi ngo zigomba kuba zirenga za 300 cyangwa 400 mu bushakashatsi wakoze nuko hagiye ukurikirana ibintu
ubona abahutu bari mu Rwanda bazagira no bakibuka aho bapfuye ikaro nkubwire ngira ruka muri komine gikomero ntabwo jaba kugira ngo mbice ku ruhande komine gikomero niyo ya mbere yapfuye abantu mvuga ko yatangiye gufatwa hafi mu matariki arindwi nande nyuma yaho imaze gufatwa ndakeka ko hari mu kwezi kwa kane kwa gatanu batumije abaturage b'amasegiteri icumi ni komine nzineza babatumiza mu nama barabatangatanga bamaze kubatangatanga bamara na magrenade niki amagufwa yabo yararunze aho babiciye ntabwo bigeze babahamba kugeza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu ayo magufwa yarakiraho nyuma yaho bafashe ayo magufwa baragenda bayashyira muri mu rwibutso rwitiriwe abatutsi nta magufwa y'umututsi ari muri urwo rwibutso ibyo rero nakubwira wenda nkaguha ingero zirenze nka makumyabiri muri Kigali muri Kibungo hehe abo bantu bose bakoze izo nzibutso nta magufwa y'umututsi urimo urakoze Noheli ubwo tuzongera tubonane tukomeze tuganire ku gitabo kindi ndimo kwandika ubwo rero turabwira abadukurikiye yuko iki gitabo kigihari kandi ko bashobora kujya kukishakaho cyagurirwa aho bakibona sinzi niba hari ahafunguye hano hafi mu Bubiligi warangira abantu bajya kugura ibitabo ubundi hano hari aho nabishyize hafi ya Gare du Nord waba akeneye kugira ngo amenye ishobora kuhamubwira abantu benshi bazi uko bambona urakoze cyane urakoze cyane